Bw'iki? Bw'iki? Ubuzima bw'imyororokere. Umwana wese w'umuhungu cyangwa w'umukobwa agomba kuba azi ku bijyanye n'ubuzima bw'iki, kubera ko uko mugenda mukura, imibiri yanyu igenda igira ite? Iguma uko yari imeze cyangwa igenda ihinduka bitewe n'icyiciro cy'imyaka buri muntu wese agezemo. Aya mahugurwa rero twabonye, cyangwa bino biganiro twabonye, byadushishikarizaga kugira gute? Kumenya ubuzima bw'iki? Ubuzima bw'imyororokere. Ariko twabicishije mu ki? Twabicishije mu mikino, sibyo? Muzi ko dufite amakarabu, harimo za Arsenal, harimo za Real Madrid, harimo za APR, harimo za Rayon Sport, harimo za Kiyovu Sport, kugira ngo ayo makarabu ahure. Ariko mbere y'uko mukina cyangwa mugiye kuruhuka, twaganiraga ku kiganiro kimwe kimara iminota ingahe? Iminota 15, tukaganira ku buzima bw'imyororokere, ariko ku buryo mugira imyifato yanyu iba igihe duhuye n'abo mu gitsina n'abakobwa, sibyo? Uko mwagombye kwifata igihe duhuye na bashiki bacu, ukuntu tugomba kugira gute, tutagomba ubwo tugomba kubasuzugura cyangwa tutagomba gusuzugura umuhungu kubera ko yishe umupira, tumwita ya mazina agaragaza gupfobya abakobwa. Ya mazina mukunda kubita ni ayahe? Abahungu batazi gukina mubita biki? Muvuga ngo ni cyabakobwa, abandi? Eh? Eh? Abanebwe. Abandi mubita ngo iki? Eh? Ibigwari, ibinyeteri. Ariko ikipe se kugira ngo itsinde bigenda gute? Ikipe kugira, wafata umupira wenyine ukirukanka ukagera mu izamu ugatsinda wenyine? Bisaba iki? Bisaba guhererekanya, umwe agahereza undi, akahereza undi, kugira ngo mugere ku No mu buzima busanzwe rero, ntacyo wageraho udafatanyikanyije n'abandi. Kugira ngo ugire icyo ugeraho, ugomba gufatanya n'abandi. Mu kibuga buri muntu wese agira inshingano ze, sibyo? Icyo kiganiro twarakibonye, inshingano za buri muntu mu bagize ekipe. Kugira ngo utsinde, buri mukinnyi wese mu kibuga agira inshingano ye. Barakibabajije mu kizamini: ikipe y'umupira w'amaguru igira abakinnyi bangahe? Igira abakinnyi 11. Ariko se aba 11 bose bakinisha ibintu bimwe? Ninde wemerewe gukinisha ibintu byose? Umunyezamu. Ntabwo umukinnyi ukina imbere yaje gufata umupira, sibyo? Babajije ibice bidakora ku mupira w'amaguru. Babajije ibice bakinisha umupira w'amaguru. Ntabwo gusubiza ibirenge, ugasubiza umutwe, ugasubiza igituza, ariko hari nabo nabonye basubije amaboko. Kandi amaboko, muzi ko umukinnyi w'imbere atagomba gukoresha. Ubwo rero wa muntu wishyira mu inshingano ze yagize gute? Ntabwo yazumvishe, ntabwo yazujuje. Umunyezamu afite inshingano yo gufata umupira ntujye mu izamu, umwataka afite inshingano yo gutsinda, umudefanseri afite inshingano zo kujya kuzibira kugira ngo batabatsinda. Buri muntu wese akagira inshingano ze. Twabonye ko nta muntu ugomba gukoresha imvugo ikomeretse. Ese wowe bakubwiye, bagututse biragushimisha? Bagututse biragushimisha? Bavuze bakwisekera abakobwa byagushimisha kandi uri umuhungu? Vuga ngo rero tugomba kumenya imvugo iboneye dukoresha mu ki, kuko abakinnyi baba ari iki? Baba ari inshuti, sibyo? Abakinnyi mukinana, iyo mutari inshuti ntabwo mushobora kugera ku cyo mwiyemeje. Iyo mwiyemeje gutsinda, umwe yafata umupira abandi ntibamukurikire ngo bajye kumufasha, ntabwo mwatsinda. Ubwo rero muri ayo mahugurwa twabonye kumenya imvugo iboneye mu kibuga, ukamubwira mpereza hano, n'amazina ubuyazi, ku buryo umupira muwukina neza kandi mugira gute? Muganira. Twabonye imyitwarire itesha agaciro abagore n'abakobwa. Twakiboneye i Nyanza icyo gihe twagiye gukina, cyagiye baduhemba. Murabyibuka ko baduhembye? Umuntu abaha amashyi, dore baraduhembye cyane. Twabuduhaye twari kugira ngo twongere ingufu mu mikino, kandi mwabonye ko nyuma twarakinnye turatsinda, tuvanwamo na Mushishiro mu marushanwa. Ariko bashiki bacu mwajyaga musuzugura bo baragiye bajya gukina hehe? Bagiye gukinira igitaramo. Ubwo namwe icyo bisaba, muracyafite imyaka mitoya, sibyo? No mu gatandatu bagiye. Icyo twifuza ni uko abasigaye bagomba nabo kuzajya gukina hehe? Bazajya gukinira i Muhanga. Kuvuga ngo rero tugomba kwamagana imvugo itesha agaciro abantu b'igitsina go. No mu rugo ye wasanga papa ashaka gutoteza mama, ahubwo ati: "Ariko twize ko umugore nawe ari umuntu nk'aba abandi." Kandi icyo utifuza ko bakugirira ntabwo ukigirira. Niba utifuza ko bagukubita, nawe ntabwo ugira ute? Ntabwo uzakubita abandi. Niba utifuza ko bagutuka, nawe ntabwo uzatuka abandi. Noneho twabonye n'amahugurwa ari gutesha agaciro hifashishijwe ikoranabuhanga mu itumanaho. Ibikoresho by'ikoranabuhanga ni ibihe twabonye? Yego, telefoni, yego, team, kompiyuta, ibindi, radiyo, ibindi, televiziyo. Wari ugiye kuvuga iki? Televiziyo. Abanyeshuri abenshi nabonye mugira amatelefoni mu rugo. Njya mbona iyo ngiye kuri Facebook, mbona munsaba ngo nimbabere inshuti. Si murimo mufite telefone mujya munyaka ubucuti kuri Facebook? Murimo, narababonye, bamwe ba hano barazifite. Ariko ugasanga aho kugira ngo izo nkoranyambaga, izo mbuga bazikoreshe biga, ahubwo barazikora bashaka iki? Bashaka ubucuti ku bakobwa, ariko bagamije kuzagira gute? Kuzagira ngo bagire gute? Zasambane, sibyo? Nimubikora hamwe, sibyo muba mugamije? Amafoto mureba ni ameza muri amafoto y'abapadiri. Iyo ugiye kuri Facebook, ifoto mureba cyane ni izihe? Ziba ameze gute? Abakobwa umukobwa mwiza ameze gute? Reba foto z'abakobwa bambaye ubusa, batambaye, sibyo? Harimo n'abareba pornography z'urukozasoni barimo, kugira ngo ubyige nawe ngo uzabikore, sibyo? Uko bimeze none se mu birango muzayimaze iki? Ariko twabonye ko imbuga nkoranyambaga, nanjye hari igihe mbona ndi kwigisha nkabona ikibazo kirashaka kunyibagira, nkajya kuri Google nkashakaho igisubizo nkakiba. Namwe mujye mukoresha imbuga nkoranyambaga mwiga ibizabagirira akamaro, sibyo? Kandi hari aho publicité iri kuri radiyo ivuga ngo abana mugomba kumenya gukoresha imbuga nkoranyambaga neza, sibyo? Mutareba ibibarangaza, mukirinda kubaha amakuru abantu mutazi, mukirinda no kureba n'abantu babaka amafoto ku ma Facebook cyangwa kuri WhatsApp. Ntabwo mugomba kugira gute? Kubemerera, sibyo? Hari agakinamico kajya kajyaho ka Papa Sava, uburyo buri bwo, sibyo? Ubwo rero kubera ko mwe mwize, ntabwo ari byo gukoresha imbuga nkoranyambaga na ni beza. Ariko ubundi ibintu biranga umukinnyi mwiza ni ibihe? Ibintu biranga umukinnyi mwiza wa football? Yego, ikinyabupfura. Vuga cyane. Ni ku gitsina, haba ku ishuri, haba na hehe, haba no mu rugo. Na papa wacu twabona ashaka gukora ihohoterwa mama, tukamubwira ngo oya, birabujijwe, sibyo? Birabujijwe ihohoterwa, kubafata ku ngufu murabizi, sibyo? Usanga umuhungu umukinnyi arirukanka ku gakobwa kubera ko yacenze neza, abakobwa bakamufana, akaza kuza kugera nimugoroba avuga ati: "Buriya aho nakinnye mu kibuga n'ahandi nahakina." Nibyo. Aha. Ntabwo tugomba kotsa igitutu bagenzi bacu cyangwa Karekezi Olivier ko bakinnye neza. Iyo banywa itabi baba barageze ku rwego bagezeho? Abariye ku rwego bagezeho? Hari umuntu ukina muri APR wigeze waje gukina hano, nuko mutamubonye cyangwa mwari mutaravuka. Barafinda yakiniye hano, yakiniye kuri kino kibuga. Gilbert yakiniye hano. Buriya ni uwahariya hepfo, ni uwahariya hepfo i Gasovu. Yaje gukinira hano akina muri primaire. Reba ahantu ageze ubu, bari kumugura miliyoni zingahe? 20. Afite inzu nziza, afite imodoka. Yanywa itabi yari kuzabigeraho? Ntabwo ari kuzabigeraho. Ibyo rero byose ni ibintu tugomba kugira gute? Kwirinda, no kwirinda gukora ihohoterwa rikorerwa ku gitsina. Noneho iyo dusabana mu kibuga rero tugomba kugira imbibi, sibyo? Tugomba kugira imbibi, sibyo? Tuzabana tuvuga ibyiza gusa.